前もし、なんどくりちえ、くりじちゃもし、とらばしんえ、かんりんばいかぜ、あこんぜわちゅう、ばりもゆくちゅう、うんり、ばりもびゃがびがり、むりこんご、むりこんだ、むりちゃにゃ、むりたんざにゃ、むらい、むらあぜや、むらあめりか、とはいかぜ、くり、いちちがいのちんり、ちゅういもす、ゆうからな、ちなまいもす。ごいもすれよ、とらがねりち。とりゃくがねら、くじれちらにえ、no kuta ibiro abantu benshi bashaka kujya kuri regime hari uburyo bwinshi bwinshi bugenda bugaragara abantu bakoresha butavugwaho rumwe hirya no hino haba mu buryo medicale cyangwa mu buryo abantu baba bagerageza byose haba gukora imyitozo haba gufata regime zinyuranye kukwiyiriza ubusa n'ibindi nk'ibyo byose abantu bagerageza gukora kugira ngo bagabanye ibiro by'umurengera bityo babashe kugira ubuzima bwiza. Icyaje kugaragara ni uko ubwo buryo bwose bunyuranye bwo kugabanya ibiro ni uburyo bugenda busa naho bugora abantu kuko bafata abantu babijyamo bakajya muri izo porogaramu mu gihe runaka bagira ngo barahagaritse ibiro bikongera bikazamuka bigatumbagira. So bivuga yuko rero uyu munsi tugiye kureba hamwe uburyo butagoranye kandi bworoshye umuntu ashobora gufata akabwiyemeza noneho agata ibiro nta pression afite cyangwa atari kuri ntuza ku nkeke yo kuvuga ngo warakora imyitozo babyuke yirukanka n'ikimyitozo. Uko guta ibiro it's a process kandi ni it's a process imara y'ubuzima bwose ntago ugomba gupanga guta ibiro muri uyu mwaka cyangwa mu myaka ibiri cyangwa mu myaka itatu iza ngo hanyuma ku mwaka wa kane urekera kuko tuvuge nk'iyo ufashe membership y'ahantu bakorera imyitozo nko mu majimu bara bajya gukora gym cyangwa se babyuka birukanka rutine z'ubuzima hari igihe zizamo zigatuma utabasha gukurikira iyo program wihaye. So bikavuga yuko rero bigeraho ugasanga biragoranye tuvuge ni watangiye gufata kujya kuri regime yo kugabanya ibiro uri umuseribateri utangiye iyo umaze kubaka ibiro birakugora kubera ko hazamo n'izindi nshingano bityo ugasanga biragoranye cyane abafata membership hari igihe ugira gutya amafaranga akaba arashize ukaba utakijya muri gym cyangwa se ukaryamira cyangwa se ukagira ibindi bintu bituma uva muri setup wari urimo ukajya ahandi bityo noneho ntubashe kwaccessinga gym ushobora kuba urimo gukora akazi bakakohereza muri misiyo ahantu ukamara icyumweru ukagaruka wiyongera ibiro nka 20 urwo ni urugero mvuga ushobora kwiyongera ibiro 5 kimwe n'uko ushobora kubita ariko icyo utugambi ikigamijwe uyu munsi ni ukugira ngo turebe ukuntu umuntu yata ibiro bitagoranye bivuga yuko rero hari ikintu cya mbere nyamukuru cyongera ibiro hari ibintu nka bitatu cyangwa bine ndi buvugeho hari lifestyle uburyo abantu babaho ibiryo umuntu arya hanyuma igihe amasaha yo gusinzira mu gihe cy'ikiruhuko cya nimugoroba ugeze mu rugo cyangwa mu kuryama n'ibiki byose hari amasaha akenewe kuba waryama kugira ngo ubashe kumanajinga ibiro binavuga yuko muri icyo gihe uryamye urumva ntabwo gutekereza kuko ibiro hari igihe bizamurwa no gutekereza cyane noneho nuko gutekereza bigatuma urya cyane cyangwa se ukagera gute ugakora ibintu bita ukagera tuvuge ugasanga wenda urimo urakora ibintu bitari biteganyijwe niba wicaye cyane utari waryama ugakesha ijoro ukarara unywa inzoga tuvuge ni urugero cyangwa se ukarya shokora nijoro ibyo bintu byose n'ibyo byose kandi kuko ibyo bintu uba utari bukoreshe uwo hariye mu masaha akuze uhita ujya kuryama ukaryamisha ibyo biryo n'ibiki byose usanga rero umubiri utabikoresha noneho ugakora iki umubiri ukabistoka kuko ubundi tuzi ko umuntu arya kugira ngo abone ingufu hanyuma abashe gukomeza akazi. So iyo ugiye kurya ugiye kuruhuka ni nk'aho ibyo biryo ntabwo uba ubikeneye ubishyira muri stock nyine umubiri icyo ukora ni iki kuko uba uri inactive uryamye usinziriye noneho umubiri ukabistoka. So icyo tuvuga ni iki rero muri ibyo byose hari amavuta menshi hari umunyu mwinshi hari isukari cyane cyane isukari nicyo kibazo kuko isukari ibereho kugira ngo izane ibihumbikisho mu mubiri utere imbaraga n'iki byose hanyuma iyo idakoreshejwe rero nko mu gihe cya nimugoroba cyangwa se ukarya nyinshi cyane twabonye ko hari ibibazo binyuranye isukari itera
uretse no kujya muri reserve iba nyinshi ku buryo umubiri ukora insuline nyinshi no kugira ngo ubashe kwerimina isukari y'umurengera bityo ugasanga za organe zitangiye kugira ibyo bita failure noneho ugasanga abantu batangiye kuba diabetic batangiye kurwara za diabete n'iki n'abatari bafite intuza yo kugira diabete lifestyle ishobora gutuma urwara diabete tuzi ko iri type ya kabiri abantu benshi bayifite ariko ushobora kuyimanaginga ndetse ukanayireverse. So icyo tuvuga ni iki rero uyu munsi, ikintu cya mbere ushobora gufata programme itakugoye kandi ukabigira akamenyero ukabyiyemeza bitakuvunye. Obviously ushobora kongeraho n'imyitozo niba ubishoboye, ariko nayo n'imyitozo itabonetse hari programme yoroshye tujye kuganiraho muri aka kanya abantu bashobora kwaplayinga gukora noneho ikabafasha kumanaginga ibiro ariko kuri long term. Icyo tuvuga ni iki rero, ni uburyo ni lifestyle, uburyo bwo kurya amagaburo binyuranye. Ikintu cya mbere, isukari iri ahantu henshi, isukari mu biryo iri mu mbuto n'iki byose, ariko isukari yo mu mbuto nta kibazo ibiteye. Isukari mbi ni ya sukari yongerwa mu byo kurya cyangwa mu byo kunywa nyuma. Ikindi cya kabiri, ushaka kugira ngo ugabanye isukari wirinda ibi bintu by'amasoda by'amafanta amajuice n'ibiki, ahubwo tukangurirwa kurya imbuto. Imbuto ukwaza pana kuzikamura juice, kuko zikamuye juice cyangwa ukagurira juice yo muri za magazin muri shops, era juice akenshi ziba zirimo amasukari kubera conservation n'ibiki, wasanga rero bigoranye. Kandi noneho juice ishobora kunywa nyinshi tubyura unifitiye n'imbuto ukazikamura, hari byinshi ugira utakaza kubera kunkwishishwa cyangwa se umaze gukamura ibikatsi n'iki urajugunya, ariko iyo uriye urubuto nosoma ko ubonamo izo ntungamubiri z'amaproteine n'iki, hari na za fiber iyo urimo kurya icunga urahaga, tuvuge uriye nk'icunga cyangwa se ukarya indimu cyangwa se ukarya mwembe n'iki, izo za ntuza nazo urumva urabirya nyine ukajugunya ikibuto cyangwa ukajugunya izo mbuto, ariko ibyo byose urabirya ntibyangirike kandi bikajya mu mubiri bigasa naho bikujuje ukumva uhaze, noneho bityo bikakurinda kurya ibiryo byinshi. Kandi noneho umubiri ugakuramo ibyo ukeneye, kuko ni isukari umubiri ukoresha gake gakeya, atari nk'iriya sukari yongewemo iri rafine, kuko iriya yo ihita yinjira muri organisme ugasanga noneho za insuline zirazamutse kugira ngo urwa gashya rubashe gukontorora nyine isukari itaba nyinshi mu maraso n'ibyo byose, ugasanga noneho niho umubiri ukora cyane kubera isukari mu kantite nyinshi y'umurengera abantu dufata, bityo ugasanga nyine umubiri ugeze aho urananiwe. Rero icyo ushaka kuvuga ni iki? First of all, gukata isukari, iyi ngiyi isukari yongerwa. Byaba byiza dukase isukari ukayikura mu buzima bwawe, ninabe no mu rugo. Byaba urayiteka mu bintu ngo biryohe bigeze gute. Isukari tuyibona ahantu hanyuranye. So iriya sukari yongerwamo, isukari y'umweru cyangwa iriya ya brown, ntabwo ari nziza cyane. Urumva rimwe na rimwe hari igihe umubiri wikrevinga ukumva urayishaka, ariko burya ushobora kuyigomwa, ahubwo ugaha umwanya nk'amazi n'ibindi binyobwa bindi binyuranye ariko bitarimo isukari cyangwa bitongewemo isukari, kuko isukari nicyo kibazo mu byerekeranye n'ibiro. Ikindi cya kabiri, ku byerekeranye no kuruhuka, kuryama amasaha ahagije kugira ngo umubiri ubashe kongera kwiyubaka no kwisana, noneho umuntu abyuke mu gitondo afite ingufu n'iki byose yaruhutse bihagije. Ikindi cya gatatu, ku byerekeranye n'igaburo, mu byo turya cyangwa se mu byo dukoresha nk'amavuta, bishobotse amavuta yaba makeya, umuntu wenda tuvuge niba ufite nka rupa nk'eshatu, irupa imwe muri izi eshatu ikaba ariyo wenda ifite amavuta nayo atari menshi cyane, izindi zisigaye wenda zikaba zitogosheje cyangwa se zokeje mu ifuru, ibintu nk'ibyo kugira ngo wirinde amavuta menshi, kuko amavuta nayo adakoreshejwe umubiri uyahinduramo ibinure, ugasanga noneho nabyo biriyongera, kuko cyane cyane ko tuba tuzi ko ari amavuta ayunguruye. So ikindi, kuruhuka no kunywa amazi menshi. Amazi menshi bivuga ngo iyo bavuze ngo tugirwe inama ko abantu bagomba kunywa ilitiro kugeza ku ilitiro n'igice ku munsi, hari abantu muhura bakubwira ngo ngende kuri regime ndimo nanywa amalitiro atanu, ntago it's not advisable kunywa amazi menshi cyane arengeje ayo batubwira ku munsi, kubera ko yes wumva ari byiza ariko
Uyunywe amazi menshi bigusaba kujya kwihagarika buri kanya. Mugo kwihagarika hari za minerals nyinshi zisohoka hanze kuko urumva amazi arakininga gakininga ibintu byose byo mu mubiri. None ikiza kuba niki nuko muri uko kujya kwihagarika buri kanya nyine kuko urumva bawanyweye niki byose uruhago rwuzuye za vice yuzuye ujya kujida buri kanya na za minerals ziragenda. Nuko ko rero amazi ugomba kunywa amazi nkuko babitubwira abashinzwe ubuzima ariko nturenze ibyo bipimo kugira ngo utaza kuba urimo guperida izo za minerals n'iki cyose zisohokana nayo mazi urimo kwerimina mu mubiri. So icyo nshaka kuvuga ni iki rero ibintu byitwa kunywa amazi ayo mazi kugira ngo wende uyahe uburyohe cyangwa gurunaka inama natanga niki navuga nti amazi ugashyiramo nk'indimu abantu benshi bakunze gushyira amazi indimu bityo ukayoroshya kuko aside y'indimu indimu ntagari urubuto wapfa kurya uko ubonye ariko iyo uruvanze mu mazi amazi uyahaguka nanone ukaba ubonye izo za proteine zawe ukeneye n'iki byose na n'amavitamine n'ibindi bintu byose imbuto ziduha ushobora gukoresha pamplemousse ushobora gukoresha amacunga kandi cyungo karikandira mu mazi hanyuma kugira ngo hazemo flavor kandi nano benefiting izo ntunga buzima izo ntunga mubiri ziri mu mbuto. So icyo ndimo kuvuga ni iki rero nk'icupa ry'amazi ni urugero iri ni icupa risanzwe tugomba kwiga no gukoresha ibintu biproteja ibidukikije. Iri ni icupa ubundi rya ketchup ariko ushobora kurikoresha ukaryoza neza ketchup ishizemo noneho ukajya urikoresha ibintu nk'ibyo abona ko kubera ko rifite umunwa munini biba byoroshye cyane kuba washyiramo imbuto zinyuranye n'icyo byose ugiye gukata igipande cy'indimu ukagikandiramo umutobe wayo warangiza ukanakirekeramo kikajyamo kugira ngo ikomeze igire ipirifi y'amazi ushobora gushyiramo pamplemousse ukabivanga ushobora gushyiramo mandarine ukayikamuriramo n'ibikatsi byawo ugashyiramo aya mazi aba ari meza cyane ubundi ukayashyira muri frigo mu gihe cyawe urimo gukora imirimo inyuranye ukajya ugira gutyo ugasomaho intama aya ni amazi meza cyane bityo bikagufasha kwirinda kunywa ibyo bintu by'imitobe birimo amafanta arimo amasukari menshi ahubwo ukikorera ibinyobwa nk'ibi ngibi biri homemade hanyuma ukajya ukigendana cyangwa hano ku kazi kwa kundi nyine ubwo ugize ukajya usomaho ushyira no muri firigo rwose bigakonja noneho ku buryo unywa ayo mazi afutse akamuriyemo indimu pamplemousse cyangwa se amacunga ibyo bintu byose bituma nyine ugireyo ntuzuka ya appreciatinga noneho nk'ibintu niba uteganya nko kunywa icyayi ushobora kukinywa nta sukari irimo ukakimenyera ushobora kunywa igikoma niba ukunda igikoma isukari yongeyemo ni ibibazo hari ababa bayikeneye kubera umubiri wabo n'iki byose wenda batabyibushye ariko nabyo ushobora no kurwara diyabete kandi utabyibushye. So abantu cyane cyane rero bafite ibiro bisa naho bijya kurenga ibiteganywa n'intuza ibijyana na tayi zabo bagomba kwitorera cyane ibintu byitwa amasukari kuko isukari niyo itera ibibazo byinshi turimo tubona muri iki gihe ibibazo by'umutima ibibazo by'ubunini ubunini kandi niyo ntandaro ya diyabete ikagutera iki kibazo ugatangira kujya kuri ntuza kuri za ntuza kronike medication zihoraho witera inshinge ibintu nk'ibyo kubera nyine insuline guhumeka nabi indwara z'ubuhumekero indwara z'umutima ibyo bintu byose bijyana n'ibiro ugasanga ubuzima bw'umuntu ariko iyo umaze igihe utanywa isukari wumva rwose umeze neza kuko isukari irahari iri mu bintu byinshi. So icyo nabakangurira uyu munsi ni ukugira ngo tugabanye isukari n'ibinashoboka tunayireke burundu iriya sukari yongerwamo kuko izo bongera mu biryo turya hirya no hino no mu mbuto zirahagije ntukurikire uburyohe mu kanwa ngo wibagirwe ko isukari bigorana iyo umaze kwinjira mu mubiri kugira ngo uzayikure mu mubiri biba bigoranye biba byiza rero kuyirinda kugira ngo twirinde ibyo bibazo byose isukari dutera. Ndabashimiye rero mwe mwarimu dukurikiye iyi ni porogaramu nziza ni mwimenyereze kunywa amazi isukari ive mu buzima uko bishoboka aho bishoboka ikurwemo
kuko abantu benshi sukari twiha umwanya wa mbere kandi ntago ari byiza burya kuko tuzi ibibazo itera mu mubiri w'abantu n'iki byose. So imenyereze kunywa amazi, ugera amazi iruhande rwawe arimo indimu, arimo pamplemousse, arimo icunga, ukamuremo iyo mitobe n'ibiki byose, wirinde iyo amafanta, wirinde amakokakora n'ibiki, hanyuma urebe ukuntu wumva mu buzima bwawe uhumeka neza nubwo utagukora imyitozo. Ariko mu bintu bivuga tuvuga na none, niba ubonye akanya wikora za siporo zimwe zihambaye, ushobora kugenda ukafata iminota nk'icumi makumyabiri ukagenda n'amaguru n'iki byose. Niba wari ufite imodoka ukayireka mu cyumweru kuwa gatandatu ukagenda ugakora icyo bita ka promenade cyangwa se take a walk, ukagenda ugatembera n'ibirenge, birya bintu yubiko aho ugomba kugenda n'amaguru wahagenda n'amaguru burya nta kibazo, bityo bituma n'umubiri ugira ukora neza. Noneho waza ukanywa ayo mazi ukirinda isukari, ukirinda isukari kandi noneho cyane cyane ikintu gikomeye, ukaryama kare kugeza nka saa moya nibura ukaba uri igaburo rya nimugoroba. Nturye ibiryo byinshi cyane, ukarya ibiryo biringaniye cyangwa se niba unashoboye ukarya nka fruit n'akandi kantu gatoya n'iki byose, ariko nturenze nka saa mbiri byibura. Noneho kugira ngo ugere wa mwanya amasaha abiri uba wicaye ukiganira n'iki byose, umubiri urimo kudijera kandi wibuke ko icyo uriye mbere nicyo umubiri udijera mbere. Bivuga yuko rero mugomba kwirinda ibintu bimwe bifata igihe kirekire kugira ngo bibe digested cyangwa bigire gute, noneho ukarya karupa koroshye kugira ngo uze kuryama utagugaraye, bityo umubiri were kubika ibyo uwo murengera w'amavuta cyangwa w'isukari n'ibyo byose. Noneho uryame neza unasinzire, nibura ugerageze bishoboka bishoboka aho bishoboka amasaha atandatu arindwi, average arindwi, aba ari saa ukabyuka mu gitondo refresh. Noneho rero ikintu cya breakfast, hari abantu bakunda za cereale n'ibiki, cereale ni nziza, ariko nanone izi cereale tugura za ntuza siriozi za cornflakes n'ibiki, ziriya cereale zuzuyemo amasukari. Mu gitondo muri regime ya mu gitondo ni iki, hagomba kuba iri base ku magi. Amagi ni ikintu cyiza cyane kuko amagi afite intungabuzima nyinshi kandi nta kibazo atera ku mubiri kubyerekeranye no kubyibuha, nagakongerera ibiro n'icyo byose. Wirinde kunywa amasukari ya mu gitondo, ibyayi birimo amasukari, amachokoleti n'ibiki, hot chocolate, ibya bintu byose ni amasukari yuzuyemo. Ibyo nabyo tunzakora ikiganiro cyabyo. Ahubwo mu gitondo urya umureti cyangwa se amagi atogosheje, utogose n'imboga iruhande, ubundi wirirwa neza kuko iyo uriye ayo magi cyangwa uwo mureti n'ibiki uko wawuteka kose, hanyuma ukarenzaho nk'imboga zitogosheje z'ubwoko ubwo aribwo bwose zo wabona, wirirwa neza kuko imboga zituma uhaga. Noneho na ntuza nziza na cholesterol nziza izanwa n'amagi n'ibyo bintu byose by'intungabuzima, amaproteine n'ibiki, ibyo umubiri uba ubikeneye kubera ko umuntu aba ufite umunsi muremure imbere ye. Ariko ukirinda kurya ibyo bintu bya maridadi byo kuvuga ngo urarya amajambo, ibiki ziriya nyama ziri prosesse n'inyama mbi cyane, ukirinda ibikombe, ibintu by'amakonserve yesu wabirya wabuze uko ubigenza, ariko it's not good, it's not advised kurya ibintu biri canned food kubera ko canned food zirimo amachemicals, zirimo za preservatives nyinshi, ibintu nyine bashyiramo byo kugira ngo babike igihe kirekire, birya bintu ni bibi kuri organisme kuko byangiza za kidney n'indi myanya y'imbere mu mubiri. Aho byashoboka ko hose irinda ibintu by'ibikombe, ahubwo urye fresh, ugende fresh, urye imboga, igaburo ryawe ribe rishingiye ku mboga, imbuto n'amafi, inkoko n'iki, wirinde inyama z'umutuku cyane, uzirye gake gashoboka, binacanzwemo ukanazihorera rwose kuko nta urebye nta n'uretse kuwenda kuba zizakuryohera mu kanwa, ariko nta bintu bihambaye zikuzana, ahubwo zikuzana ibibazo. Ibintu za products za products zituruka ku mata, produits laitiers nazo ni ukuzigabanya, za yogurt ukazirya mu rugero, amafromage ukarya mu rugero kuko nazo iyo utabyitondeye birabyibushya. Icyo bita beurre cyangwa sauri cyangwa butter nayo ni ukuyirya mu buryo buri modere utayirya buri munsi, ahubwo tugaha umwanya amavuta ya oliva n'andi mavuta tubona asanzwe n'iki byose, nayo ntidukoreshe menshi, bityo kugira ngo twirinde ibyo binure by'umurengera tuba twinjiza mu mubiri wacu uko bikorwa. Ndabashimiye rero gukurikira wa gahunda, isukari tuyikore mu mafunguro yacu,
turyame kare kandi breakfast it's important ubyuka mu gitondo ukora amagi aho bishoboka ndabiza hari abantu bazashyira comment bavuga ngo wowe se ngo naba nawe ngo ngurya breakfast ibyo byose ubyuka mu gitondo utari ibiryo byaraye wirarije ukagomba gutegura amagi niyo yagufasha nibwo waraje ibiryo waraje ubugari n'imboga ebana bari byose ndukira ariko wirya conflict wirya ibyo bintu izo nyama z'amajambo n'amantuza na za sosiso n'ibiki byo ketse za sosiso zikozwe mu buryo naturel atari za zindi ziri processed zimwe zakozwe mu buryo artisanal yes I agree ariko ibindi byose byitwa processed byo mu bikombe za colonel beef n'ibyo bintu byose ntabwo ari byiza ku mubiri wacu kuko bidutera ibibazo biragorana cyane kugira ngo umubiri ubashe kweriminatinga izo za chemicals ziba ziri muri ibyo bikombe n'ibyo bintu byose biri artificial cyangwa biri processed bivuga yuko rero bibaye byiza twabyirinda ndabashimiye rero mwari mudukurikiye mbibutse ko hari inama y'umunsi dushyiraho comment duhe like kandi ukore shares kugira ngo ibiganiro byacu dukora bikomeze kugera hehe ndabushimiye mwebwe mudukurikiye Burundi ndabasuhuje abari muri Congo ndabasuhuje hirya no hino mu isi mu bihugu bihaga bigari mu Rwanda muri Tanzania muri Kenya muri Amerika, i Burayi, Australia n'ahandi aho hose ho mudukurikira turabashima cyane kubera ko komeza kugenda mushyigikira Mass Media 24 mukomeze tube hafi mudushyigikire kugira ngo dukomeze tujye tubasangiza ibiganiro nk'ibi ngibi ndabashimiye rero murye neza mukore siporo kandi mugire ufate igihe gihagije cyo kuruhuka kugira ngo tubashe kurwanya umubyibuho ukabije urimo ugenda ugaragara muri sosiyete zacu. Nabashimiye naho utaha. Yari inama y'umunsi.